ati ndagusabye nugiye nsigira gakapu kanje ku neza. Undi aramusubiza ati akahe akahe gakapu kawe mfite na akahe. Social aramusubiza ati ibyo ari birimo byose ubimpe ku neza. Hanyuma undi aramwohereza utuye muji duseka cyane. Arangije amubwiye ati mana yanjye winsetsa pe uwo singe sha singe pe ubwo niba warakamaye uzakanyaka ha iyo ni imijinya yawe ufite nakubwiye nucururuka uzabasha kumva. DC TV Rwanda. Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mukomeje kujya mukurikira gahunda za DC TV Rwanda. Nanizera kandi ko ibyo muba muri mu biba biri kugenda neza cyane, yaba wowe warakoze subscribe ndetse n'utarayikora it's okay, upfa kuba gusa udukurikira na gatanu kuri gatanu. Nkwibutsa ko ngifite imodoka zikodesha ku isaha iyo yose aho ushaka kujya hariho hose imbere mu gihugu, cyangwa se ushaka kwigumana ukwezi kose tuguha imodoka nziza ku giciro gito cyane nk'ikibishyimbo. Ibishyimbo ngo byariyongereye ni iki kintu kigura makera, ikintu kijya kiyongera gake cyane, ubundi ni ikintu cy'agacupa gasembuye. Twebwe natwe twongera igiciro gake cyane gashoboka, ariko ntago twabyongera. Turi munsi y'abandi bari bo bose wigeze ukorana nabo, ushobora kutwandikira tukaguha imodoka ukigira muri gahunda zawe zose. Ariko ku kwezi yukodesha ku kwezi tuguha discount udashobora gusanga ahandi, nawe tuyirayiguha ukavuga ati se iyi modoka bimeze biti. Kandi igize ikibazo cyacyo cyose turakudepana aho waba uri hose imbere mu gihugu. Twandikira rero kuri 0723 8 8 8 15. Mu minsi yashize nakoze inkuru even ndanayigaruraho ku musozo w'iyi nkuru mbabwira narindi kugaruka kuri post witwa DJ Briane. DJ Briane yakoze post arimo aravuga amagambo menshi ndetse aza no kwifata ama video ari kurira ibintu abantu bamwe bafashe mu buryo cyangwa se ubundi, bamwe bakamugirira impuhwe, abandi bakavuga ati namarira y'ingona, abandi bakavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye byagendaga kuko n'ibintu yandikaga uburyo bidramatizaga akabikabiriza ngo bagiye kunyica bagiye kugira bate ibintu nk'ibyo byose byakomeje kugenda bivugwa ndetse binagarukaho n'abantu benshi bagiye batandukanye bamwe bakafata nkaho hari ibyo ari kubakinga cyane ko inkuru yayivugaga ntayirangize. Ubona akavuga ngo ndi ngo nta network ngo sinzano ndi ngo cobora nimubona message ngo ubwo ndaba narokotse mwe bavuga te rwo yarara hano donc havuzwe mu ibintu byinshi abantu bakavuga ko ari gushaka kuvugwa kugaruka mu itangazamakuru ngo avugwe ndetse nigeze azabagarutse Kigali azagira ibyo avuga cyane ko no muri statement atanga ntatanga ngo ibyambayeho niwi byangenze gutya nzikuramo gutya tindashima Imana. Iki gihe nyuma namenye amakuru ndaza ndicara ndayababwira nkuko nicaye n'umu ngubu ndaza ndayababwira mbabwira buri kimwe cyari cyo cyose mbabwira ukuntu yaturutse mu Rwanda ajya mu Bubiligi, ukuntu yavuye mu Bubiligi ajya mu Budage, ukuntu donc mbabwira buri kimwe cyose abatara kuri iki kiganiro ndagisigamo ku musozo w'iyi nkuru. Nababwiye nyuma y'inkuru haba hari indi nkuru kandi ngiye mbagomba kubabwira ibintu amatwi yanyu atigeze yumva. Icyo ngicyo cyo nicyo kintu nabasezeranije. Sasa rero uwitwa Social Mula bari bajyanye mu rugendo baturukanye hano I Kigali, bari bafite itike igomba kugera mu Bubiligi. Bajya mu Bubiligi bagomba kujya gukora tour I Burayi, bari batumiwe na company itwa Nadi Progress. Iyi company ikaba ariyo yari kubakoresha tour I Burayi, bari kujya mu Budage, bakajya Pologne ndetse n'ibindi bikorwa byinshi bijya bitandukanye bagombaga kuhakorera. Mbere h'umunsi umwe ngo igitaramo kibe, murabyuka ko Briane yasohoye video ari kunywa shisha, ari kuvuga ko yiteguye gushimisha abazitabira iyo tour bagiye gukorera muri biriya bihugu. Niko byagenze bagombaga koko gukora icyari cyabazanye hariya mu Budage. Ku itariki 30 bataramye mu gihugu cy'Ubudage. Gusa icyo gitaramo ku makuru mfite ntabwo kitabiriwe, even mfite n'amashusho hari amashusho nzabereka mu minsi iri imbere cyangwa se nza gupostinga kuri Instagram yanjye. Hari amashusho nza gupostinga kuri Instagram yanjye umuntu utamfollowinga kuri DC Clement 17 nta kintu ari bumenye byabereye ibwami. Ayo mashusho ndaza kuyaterekaho murebe ukuntu byari bimeze.
ndetse n'ibindi bintu byari byo byose nibiba ngombwa hari byo tuzagenda dushyira hanze. Ubu ngo turi kwirinda cyane kujya mu bimenyetso cyane ko hari byo tukirinda, hari byo tugikusanya natwe amakuru tuba twayahawe gutyo. Uri umuntu uri muri position yo kuba yakora ibyo byose niwe ntegereje kampa version yiwe ubundi nkagira ibyo nkira hanze. Hanyuma rero ku itariki 30 barangije kuririmba nibwo imitekerereze ya DJ Briane yahise hinduka. Abari abafite akabarikana na lounge gabaherereye mu gihugu cy'Ububiligi bari bamwegereye bamusaba ko yaza gucuranga muri ako kabari. Ku itariki 31 hagombaga kuba ikitwa after party y'icyo gitaramo cyari cyabereye mu Budage kugira ngo byibuze umujama yitwa yitwa Didier niba nibuka neza yenda umuntu uzi izina rye uyobora na Deep Progress ndumva yitwa Didier ndumva umuntu wamgiye yarambiye ko yitwa Didier hari umuntu wanyandikiye ejo ndi kuri Instagram ari kumbwira ati umujama yitwa Didier yarahiye ati nabo bajama kandi bari bahawe ibintu byose bahabwa buri kimwe cyari cyo cyose atari ko bazanye ibintu bitari byo bazanye ibintu bitari byo ndetse hazamo kuzana ibintu by'ubwenge bwinshi urumva ndetse uwo muntu yari kumbwira ngo kwinjira muri kiriya gitaramo byari amapound 35 urumva n'amafaranga yari menshi cyane. Noneho sasa rero ku itariki 31 nibwo ibitekerezo bya DJ Briane byahindutse ashaka kujya gucurangira mu gihugu cy'Ububiligi. Icyo gihe nicyo kinatigeze yumvikanaho na Didier ndetse binaba ngombwa ko yivana muri hoteli yari yishyuriwe yagombaga kumara kubamo kugera ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere. Sasa rero amaze gufata decision yo kugenda Social Mula hari chat yagiranye nawe ari kumubwira kuko uwo mupango bawugiyemo ari babiri we na Social Mula ariko Social Mula ntiyawinjiramo ntiyashaka ko Social Mula abanyaburayi barabamenyereye kuko binavugwa ko umuntu watwaye Briane mu Bubiligi yamukuye mu Budage ari umwe mu bantu bafite company zitegura ibintu nka biriya mu Bubiligi ari bo tegura bya birori mu Bubiligi ubona ngo umuhanzi kanaka ngo yagiye kutabira konseri mu Bubiligi yagiye gukora tour uwo muntu bivugwa ko ari we muntu wari ubiri inyuma juste kugira ngo mu Budage ahombe hanyuma uwo mu Bubiligi bigira ukundi kuntu bigenda. Kuwa kane rero bwo kuwa kane hari ku itariki 30/29 ku itariki 29 sukwezi kwa 12 mbere yuko ubonani buba nibwo aba bombi bari kuganira Briane yamaze gufata decision yuko aza gusubira mu gihugu cy'Ububiligi. Yandikiye Social Mula amubimenyesha iby'urugendo rwe ko we ibyo yabivuyemo agiye kwisubirira mu gihugu cy'Ububiligi agiye kumuta aho ngaho nyine ku isaha ya 10:17 Social Mula yandikiye Briane aramubwira ati ndagusabye nugenda unsigira gakapu nugenda sorry gatutumwa buragurutse Okay. Ndagusabye nugiye nunsigira agakapu kanjye ku neza. Undi aramusubiza ati akahe? Akahe gakapu kawe mfite na akahe? Social aramusubiza ati ibyari birimo byose ubimpe ku neza. Hanyuma undi amwohereza utuye muji duseka cyane. Arangije amubwiye ati mana yanjye winsetsa pe uwo singe. Sha singe pe ubwo niba warakampaye uzakanyaka ha iyo ni imijinya yawe ufite nakubwiye nucururuka uzabasha kumva. Ndaramusubiza ati okay. Arongera amwandikiye ati akabage kawe ubwo niba yari gucatana na Briane ni Briane wari uri kumwandikira izo message amubwira ngo akabage kawe riri yambwiye ko yabibwiye umugore wa wa mugine akabona agize ubwoba ngo nava iwabo ashobora kuzakaguha ko byanga byakunda ariwe wakajyanye aracyari gine naza riri n'umugore we n'umugore w'uwo mugine bazabijyamo
nkeka baza nkeka kazaboneka ubwo byumvikane ko riri ngo riri yabwiye umugore wa munyagine ko yakabonye ngo akabona yagize ubwoba ngo nava iwabo ashora kuzakaguha ko byanga byakunda ari we wakajyanye aracyari gine nazariri n'umugore we n'umugore wo mu gine bazabijyamo nkeka kazaboneka urumva uwo muntu uri muri gine ya niwe warufite ako gakapu ko kapu kari karimo iki sasa aka gakapu kari karimo kambabwiri ibintu byari ngibi hari harimo parfait harimo amasaha atatu harimo chenete ebyiri ndetse n'impeta enye buri kimwe cyose rekanze uko ndi kubivuga ndi kugenda mbibereke ngira ngo na social mula ya isa postinga amafoto y'ibyo bintu byose iyo miringa yaba parfait ya foto ya ifoto yayo yitwa Dior isaha urumva isaha ndetse oni isaha ya Gucci igura isaha ya Gucci igura igihumbi na $200,000 cy'idolari miliyoni n'ibihumbi $200,000 by'amafaranga y'u Rwanda harimo parfait ya Dior harimo Chanel ngazamo na masaha abiri hanyuma rero amasaha atatu preto uyu social mura yahise ashyira hanze n'amafoto ibigeze amafoto mu bihe bitandukanye yambaye ibyo bintu arimo arishyuza uwitwa DJ Briane hanyuma kuri post y'ubutumwa yagiranye nawe ni post yashyizeho caption agira ati ndasabye mumbabarire munsabire Briane amfashe mbone boro zanjye yavuze ko nta kibazo dufitanye kandi kirahari mbere yo gushyira hanze version y'ibyo yabeshye abantu byose nicyo kintu navuze nti ejo narindi gukora ikiganiro na Gasaro ari kumbwira ati iyo uvuga ngo umuntu yarabeshye ushingira ku kikanda ari we waruhibereye naye ndamusobanura ni ahantu hari abantu barenze umuntu umwe always haba hagomba kugira ibindi bihavugwa uyu social mura barajyanye none social mura kwemeza ngo uyu Briane bajyanye arabeshya means ko nibyo nababwiye abenshi bakangira umusazi nabwo bafite ikindi kibazo reka mbashyiremo ikiganiro cyose cy'ukuntu ibintu byagenze urugendo rwabo rwose guturuka ni kigaro donc opération yose uko yagenze muyikurikire and then mahita mumubasha ku understanding noneho ibingibi by'ubutumwa byose kuva azeraho byatangiriye amarira n'ibiki byose biri muri iki kiganiro mugikurikire gende rero ku nkuru yanjye nshaka kuza kugaruka kugira ngo ko sindi butinde nshaka kunyaruka kugira ngo ibintu bigende neza cyane ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere umwaka 2023 ku isaha neza mu gitondo zirenga iminota 33 mwabonye post ku bakoresha urubuga rwa Twitter nirwo nza kwibandaho cyane mwabonye post y'indende cyane y'umukobwa witwa DJ Briane DJ Briane yarari mu gihugu cy'Ubudage ari ku post yagiyeho ubwo yarari mu rugendo ava mu Budage yerekeza mu gihugu cy'Ubiligi ni post ndende ariko yuzuyemo agahinda ndetse n'abantu benshi bagiye bakomandinga ni post yarebwe n'abantu 198 kurebwa kuri Twitter murabizi ko basigaye berekana abantu barebye post yawe iyi post ni post yazamuye amarangamutima y'abantu benshi bagiye batandukanye ndetse aba bantu akaba ari bamwe mu bantu bakomezaga kugenda bamugirira impuhwe cyangwa se bavuga ati Briane warenganye wagize ute ariko nge nkuko mpora mbababwira nyuma y'inkuru haba hari indi nkuru nimukabone nicyo kintu nzapfa n'abantu kubona inkuru kayisamira hejuru kubona inkuru kuvuga ubwo yavuze ari umustari reka mwumve ariko nyamara si impamya ko ari umuntu wivuga mabi hari ameza ntabwo ibyo bishoboka nanone kandi kurinda uruhande baravuga ngo nta byera ngo de no kuri iyi kampani yari yatumiye DJ Briane nayo ndayigarukaho turebe Briane byagenze bite njye gukora iyi nkuru ntago nayo nakabonye amakuru
yuzuye ariko murabizi ko mwisitwe tubamo ya social ya, ya media nu kutanguranwa mbangira ngo ni ingira utuntu mba mbahaye ho mu gihe nkiri kwegeranya ibindi ndetse nibimenyetso bindi simusiga ariko mu gihe nkiri kubitegura magomba kuwabonja yes babyita kubonja abantu muzi mujya mugera ahantu bacuruza utuntu tw'utunyobwa n'uduki akantu bita kubonja kumwumvisha nyine uburyohe bw'icyo kintu giye kumuha yaryoherwa akahitagura yabihirwa kigendera mba ngomba kubabonja kugira mugira ikintu mumenyaho nyuma y'inkuru rero haba hari indi nkuru uyu DJ Briane yahagurutse mu Rwanda we n'umuhanzi witwa Social Mula bagiye kujya gukorera tour muri Europe hari n'abantu bashobora kwita bibaza ati se ugera Belgique ute ukagera mu Budage ute ukagera gute ibyangombwa bibonye gute abiriya bihugu biba mu cyo bita Schengen ni Schengen sinzi ukuntu babivuga ariko ni nkuko twa suppose like ni nkuko kuvuga East Africa umuryango nyine w'ihugu bigize Schengen ibintu nk'ibyo ni ngo tuvuga umuryango w'ihugu bigize East Africa cyasa karere k'iburasirazuba n'ukuvuga ngo uburyo biba bimeze ku makuru mfite kuko sindurira indege ku makuru mfite nuko iyo ubonye visa kimwe muri ibyo bihugu bigize uwo muryango ubwo wemere kwinjira mu kindi gihugu tuvuguruye niba ubonye visa yo kwinjira muri East Africa ukakinjira nko mu Rwanda yenda abagiye muri ibyo bihugu muraza kubidusobanura muri comment yo muraza kubitubwira abantu ba travelinze muri ibyo bihugu ukabona nka visa yo mu Rwanda ariko nanuka wemere ko wajya muri Uganda wajya muri Congo ukaba wajya muri Tanzania mu bihugu bigize East Africa nta kindi cyangombwa watswe ningo muri East Africa nk'ubu ngo twebwe twemera kwinjira mu kindi gihugu dukoresheje indangamuntu hanyuma rezo babonye ibyo byangombwa berekeza mu gihugu cy'ububirigi niho bashikiye bajyanye n'indege ya Rwandeya aba bombi bari bafite ibitaramo bigiye bitandukanye mu bihugu bitandukanye birimo Germany n'Ubudage birimo Belgique ububirigi birimo za Pologne n'ibindi abangaba batumiwe na company yitwa Nadi Progress iyi ni company isanzwe itumira abahanzi bakajya gutaramira muri biriya bihugu hanini ku makuru mfite ntizeye neza bavuga ko iri based muri German mu Budage akaba ariyo yari yatumiye aba bahanzi ndetse n'umu DJ Briane hanyuma rero urugendo rwagenze neza bashikira mu gihugu ariko mbere yuko tugera mu rugendo wanza nkasoma post kugira ngo tugende tugendana wumva neza hano turi kwerekeza kambanze nsome post ya DJ Briane none tugende tugendana wumva aho ibintu biri kujya twe kuhera hejo kuba abantu badakoresha Twitter abantu badakoresha Instagram abantu badakoresha iki ariko ukabugwe no kuri inkuru yange gutya direct utazi n'ukuntu ibintu byagenze ya post ndende ifite paragraph rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu paragraph esheshatu ariko muri post nta kintu yerura ngo avugemo ariko ikatuyisome none ni mara kuyisoma buri paragraph ndagenda nyisoma nkusobanura ibiri inyuma y'iyo paragraph twagiye yaratangiye ati mu gahinda kenshi n'amarira menshi nandikanye ibi Imana izambabarire sinzagira ibintu cyangwa se ikintu nongera guhuriramo n'umuhanzi Social Mula bakuye bavanye hehe mu Rwanda naho iby'iyi company Nadi Progress yadutumiye muri German hari abantu bagifite ubugome ku buryo no kuguhitana babishoboye babikora ibyayo nzabibabwira hatavuyemo na kimwe iri joro rya leta riki 31 ni ijoro jambereye ribi nzapfa ntibagiwe mu buzima bwanjye mwabantu mwe iyo hatabaho imana ikidushyizeho amaboko ngo ngire na King Pazo yarari Kigali we ngire na King Pazo wamfashije izina Briane mwari kuzumva ngo yarabuze cyangwa se yanapfuyemo kimwe ikindi nubwo bagiye bansaba ngo nzabiceceke ngo nukwiteza abantu ariko ibyiri joro nimbona bindenze amahoro nzabivuga pe ibi byose mbyanditse nta network mfite mu nzira za German ntazi ariko aho muri bubibonere ndaba nabaye amahoro mu bisanzwe nagombaga kujya muri Europe ari nje na King Pazo hamwe na Kenny Soul gusa siko byagenze nimwabonye ari nge na Social Mula ukuri kose hatavuyemo n'akantu nakamwe nzakababwira aho ndi simpazi ubu
gusa aho muri bubonere ibi ndaba ndi muzima kandi meze neza kuko ndaba nabonye network ibindi imana ndinde nzabaha makuru kuva tugera iburayi kugera kuno munota kandi umwaka mushya muhire niba ndi bugeremo amahoro iyi ni post amakuru mfite yayanditse ku itariki 31 kandi mumva ko yarari mu nzira yari mu nzira iva amakuru mfite yari mu nzira iva German ijya Belgique yagenze bite rero kugira ngo uyu DJ Briane yisange muri situation DJ Briane yagombaga gukora tour kuko akabanza ku itariki 27 mu gihugu cy'Ubudage indege yabagejeje mbere mu gihugu cya Belgique amakuru mfite avuga ko bageze Belgique ari umwe mu banyarwanda bariyo usanzwe n'ubundi utegura ibitaramo byuwitwa ibitaramo agatumira abantu hariya muri Belgique ngo bagezeyo babasamira hejuru batangira kubizeza ibitangaza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko Brian we ko bwari ubwa mbere we byaroroshye kumukonvenka mu gihe Social Mula we butari ubwa mbere we yabashije kubimanaginga ndetse anabyitwaramo nkuko yabyitwayemo kwitariki 27 rero kwitariki 27 DJ Briane ndetse na Social Mula bagombaga kuva mu Bubiligi bakerekeza mu gihugu cy'Ubudage aho bagombaga kujya gutangira tour ni company cyase ni company ya Nadi Progress mukuva Belgique bajya German ni urugendo rutoroshye dushobora no kureba tukamenya ngo amasaha nangahe hagati kugira ngo impamvu ngiye kureba ayo masaha nuko nuko iriya post yaje lo 30 ariko twe tukayibona ku isa ya saa 4 ku itariki ya mbere Belgique OK ndimanda reba ndebe urugendo rurimo harimo ibirometero 426 n'ibice 83 nibyo birometero biri hagati y'Ububiligi ndetse n'Ubudage ariko ushobora kuvuga ngo ni hagati y'Ububiligi n'Ubudage nyamara udeka turebe Brussels tu harya mu rwa mukuru w'Ubudage witwa nguki ni Munich ni hehe hey ni Berlin Berlin conference mise Brussels Brussels to Berlin to Berlin mu modoka rukose tugende tukarigwaho aha kuhagenda muri train munuza muri ukoresheje gari ya moshi ni amasaha 10:17 aba ngaba rero bagombaga kuva muri Belgique akagenda ayo masaha berekeza mu Budage aho bari bateguriye hoteli ndetse no kwitabwaho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kugira ngo bakore ibyari byabazanye ibi ngibi aho kugira ngo baze na gari ya moshi company ya Nadi Progress ku makuru mfite yaba providing uburyo kibagomba kuza bazana private car bazana imodoka yihariye ariko baciye y'ubutaka noneho mu kuzana imodoka yihariye bageze mu Budage ku itariki 27 bagombaga gukora tour gutangira tour bagombaga kuba bafite mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye nababwiye hejuru ibi ngibi siko byari byagenze mwibuke ko hari abanyarwanda bari babakiye muri Belgique abangaba ngo bari bari kwizeza ibitangaza n'ibindi bintu bya murengera uwitwa DJ Briane ndetse n'uwitwa Social Mula kandi ikindi kandi mwibuke ko
zino aba bantu bategura ibitaramo mu Burayi abenshi babahanganye kuma ngo tumiye cyamamare undi ntiyagitumiye ngo bimeze gutya na gutya na gutya ibintu bya vina yivinyi n'ibintu nk'ibyo ngibyo nako kanugaza uretse nabo mu Budage nabo mu Rwanda nabonye barabitangiye hamuna sigaye ko tegura igitaramo bikaba nkaho hari ikindi kintu undi mushoramari nagategura ikindi kugyanga akagitegura atagamije kunguka akagikora ugagamije kugukoma mu nkokora kugyanga utagira ikintu wunguka kuko yenda yanetse akamenya ngo ubushobozi bw'uyu buvahe yarageza akagukoresha isu akagutangisha isura mbi kuri company yenda z'abatera nkunga ngo ari kuvuga iby'i Kigali kugyanga utaha ntibazongere kukwizera icyo cyo kimaze iminsi n'icyo n'icyo kintu tuzakivugaho nacyo nitugira amahirwe hanyuma bageze muri Belgique bari bakodesherejwe hoteli kumakuru mfite nagerageje guhamagara abantu muri Nadi Progress nta numwe wigeze unyitaba banze kumvugisha Social Mula na DJ Briane bo ubutuvugana bari mu ndege ntabwo barahaguruka kuko barahaguruka bafite amatike ya Rwanda yabaza kuzana nayo ariko bwo ntabwo byari kunyorohera ariko nubundi nabo ni bakigera Kigali nabo nzabashaka nagerageje gukontakta nyabo n'abantu muri izi company nkamwe kuko kuki mudatanga statement byibuze ngo nabantu bagire icyo babona kandi ikindi cyakabiri ntabwo tubona makuru aturuka muri izo company zanyu tumenye ngo wa mugana izo company zibayeho zite biba byagenze bite uretse kwera ngo bagiye batumiye mu bitaramo bagize bate ntituzi ngo ziyoborwa zite bigenda bite ibintu nk'ibyo ngibyo nagerageje no kubakontakta yaba kuri platform zabo zose nta nimwe bigeze baba basha kugira ariko nkanye muranzi ko neza ko inkuru kugira ngo inche mu matwi gutyo gusigene nta nakanunu menye biba bigoranye nakoze mu bandi banshuti banje bari muri biri abihugu nti mume ku idoni duho gatoya ariko nyine ko impamvu nabwiye nti nukubabongera nuko nabo bwa batari bafite information zuzuye yera njye amahirwe nka contactana nawe abantu muri Nad Progress cyangwa se nka contactana na version yaba abantu b'ikigali bo yaba b'ikigali bo bazayitangira ariko bari muri biri ahubwo ubwo tugomba kugira uburyo ki uburyo bumwe cyangwa se ubundi tuganiramo nabo byagenze bite rero bageze mu Budage nibwo mwabonaga afite za shisha n'ibiki byose afata aka video bakumukurikira kuri social media avuga ko hagomba gushya ibyo koko niko byagenze bari bameze neza bari bafite hotel ngo yishyuriwe kugera ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere ibyo bintu nibwo batangiye izo process nanone zo kubategura ibindi bitaramo muri Belgique ku itariki 30 ubu ndi kwihuta kugyangira kuri post ku itariki 30 bara performance ariko ya company yabatumiye itegwa na after party yo ku itariki 31 bagombaga kujyamo Social Mula na DJ Briane barakubise rwose ariko n'ubwitabire bw'abantu ntibwakwitabira ntibakwitabira after party preto babonye batitabiriye abantu nibwo abo muri Belgique kuko babikurikiraniye hafi ba contacte DJ Briane kuko Social Mula ngo ba makuru mfite ngo yari yabyanze Social Mula akavuga ati mfitanye contract n'abantu kandi we kuko amenyereye hariya abazi umushakira ukuri n'umushakira gusenya mugenzi we bace kuri Briane we biramworohera bace kuri Social Mula we biranga Briane bamubwiye iki rero Briane bavuganye ko akweka mbavuge no mu mazina naringe kuvuga ngo rekane kugenda mvuga abantu mazina ku itariki 31 uyitwa Nana mukabari kitwa na Lounge yateguye ko DJ Briane azajya gucuranga ni muri Belgique mu Bubiligi kandi mwuke ku itariki 31 yarafite after party y'ikirori yagombaga kwiyo after party yagombaga kwitabira mu Budage undi nawe agishyira on the same date ariko icyaje kuba mu niki mwabonye post avuga ngo ngo arahantu hatari network atanu uburyo ki yabuze ukuna ava ahantu ari ngo n'ahantu ari ntahazi muri gari ya moshi ku makuru mfite ku bantu mu traveling hariya ngo mu gari ya moshi ngo na network abarimo hanyuma rero Briane yahise yegera abana di Progress ngarababwira ngo atangira kubaka ngo amafaranga ari extra yo ku mafaranga bari bemeranyijwe
ati nimutampaye amafaranga kuko yari yabonye ikindi kiraka mu Bubiligi ati nimutampaye amafaranga nago biri bukunde ariko nanone ngo bigakubitira kuvuga ngo Public yari yiteze mu Budage nk'umustari nk'icyamamare uburyo yagombaga kwakirwamo abantu bose basaze nyine kuri Kigali buri wese ucangwa ya Brian Brian yasanze FM yarafite Kigali itanukanye ni afite Belgique nibi niyo afite mu Budage nono kandi akaba nono abo muri Belgique baramubwira ati muri Belgique niho hari ibintu bya danje bigakubitira ko ngo hari tantebo yahawemo impano muri Belgique y'abashuti yarahujwe n'uwitwa Social Mula kuko yarahamenyereye ari naho hantu bavuga ngo yahereye yataka Social Mula mugira ngo nta kintu yamufashe cyane kintu agize ngo kandi abashuti ba Social Mula aribo bagize uruhare mu kumuha iyo mpano ya tantebo bayiha Briane none abona femu yo muri Berlin yo mu Budage itandukanye niyo mu Bubiligi aravuga ati ibi nta birimo ari extra ngatangiye kwaka amafaranga ari extra abamutumira aravuga ati Briane ariko nanone ibintu kabya byatangiriye Kigali ubwo yabonaga visa kuko ngo akimara Briane akimara kubona visa ewan ngo na post yari yapininze kuri Instagram yiwe yahise ayikuraho muri kubyumva hanyuma rero nige juro yo kwiteka 31 ari nabwo yandika giya post ari muri gari ya moshe yagenze bite DJ Briane yahise yivumbura avuga ko atari bugaragare muri iyo after party yo kwiteka 31 amaze kwivumbura nibwo yahise ahamagara mu mabo mu Bubiligi ubwo yarari mu contact nako kabari kana na lounge ababwira ko agiye kuza noneho ahitabwira ba bandi bo mu Budage ati nge sindirimba sindi bucurange sindi bugaruka muri iyo after party ni mu providingira uburyo nsubira mu Bubiligi kuko bari batangiye gushwana nabo bantu ngo nabo barakaye ewan ngo barabareba gukavuga atanu cyambyo yabatumye abantu igitaramo kirahombye yego ndabivuga cyarahombye cyo mu Budage cyarahombye ariko ngafuta pari yo ku makuru mfite ngo yaritabiriwe niba mwabonye na message de kati igeze gupostinga ya yumwe mu bantu bavuga indi version ngo yaritabiriweho none uriya mukobwa rero uriya mukobwa ngo ntashobotse aba abwiye babandi na the progress bati nje ni mu providing uburyo mve German nigire Belgique aha hantu naharambiwe abo muri na the progress Briane we yari yiteze ko bamusubiza nabwo ko yaje muri private car ataje muri gari ya moshe ariko ababwiye ko ashaka gusubirayo nabo baramubwira ati wanze kuririmba wanze kugaragara muri event yacu natwe ntago tuguha imodoka ikujyana mu Bubiligi Briane biramurakaza bimurakaje icyo kintu icyo abantu bamukoreye ndamuvuga amazina ngo uwitwa Patrick niwe wayise akatishiriza itike DJ Briane imukura German imujyana Belgique kandi uwo Patrick nundi amakuru mfite ari kuri kote ya Nadi Progress yari ifitanye ibibazo na DJ Briane ari naho muri post mu statement na somye ya Briane avugamo ngo iyo ndagira King Puzzle ngo wamuje n'abantu bajya nyamara uwo Patrick ngo yari kuri ntuza ya kote ya Nadi Progress ari naho mukatishije itike imukura German imusubiza Belgique muri uwo mujinya rero kuva ko abantu muri Germany batamuhaye agaciro nyine nk'umustari nk'icyamamare batamuhaye caring batagize bate nibwo yahise asohoka muri hotel ajya kwifata mu video avuga ko ari mu mbeho nyamara ari mu mbeho atutse muri hotel yishyure kugera ku itariki ebyiri ajya gufata ama video ajya gukora muri ka kabari kana na lounge ibintu byose zira post kugira ngo muzibone bigende kuriya nibiki nibwo ibintu byose byakomeje kugenda avuga ngo nzavuga yaragiye aho Belgique Social Mula amusiga mu Budage kuma kuri mfite ubwo ndi gukora iyi nkuru bombi bari kwitegura kugaruka mu Rwanda kandi bafite itike zimwe za Rwandeye so Briane afite kugera Kigali akavugira ibyo avuga azanashyira hanze even na Social Mula nawe hari ibyo azavuga even no kuri ya company
nayo ifite ibyo izavuga hari amakuru nkiri gutohoza nuko naringiye muri gahunda n'even n'ikireke yakiri kwanga ni ubwo nabwiye nyine mba ni mutuntu twinshi hari amakuru nkiri kwegeranya yibigendanye ningira amahirwe ningira amahirwe ndabona contract ndabona contract ari umuntu wabinyemereye hari umuntu wari wabinyemereye ko yaza ku n'incuti yabo bombi yaza kureba uko ashora kumuza nabo bantu muri Nad Progress bakama version yabo kukubu kugeza ubungu sindabona version yabo cyangwa se abo ku ruhande rwa Dj Briane nawe yagize mwongosha akamubwira n'ice kayimpa naza nkayibagezaho ariko be kubayobya be kubabwira ibintu byose bitumvikana be kugira bate icyo kintu ku munsi ku munsi wo kwa kane nzaba namenya makuru yose donc akamugafate nk'akabonjo ndababongeje ariko ni abantu bekaze kuri social media bavuga ibyaho ngo muhite mubisamira mu kirere nabo babakoze kuko makuru mfite baturutse Kigali bishyuriwe ibintu byose bameze neza baraza ni even no kugenda basiga icyasha kuri iyo company sometimes twese turi abantu ntago ibintu twabikora ngo bibe perfect uko tubishaka ariko tuba tugomba kugira uburyo kitwitwaramo so reka mbabonge kuri aka gace and then ndabaha part 2 version ya kabiri ku munsi wo kwa kane ndakomeza kubabwira ko mbafitiye company cyase mbafitiye imodoka zikodeshwa ku mafaranga make ashoboka muri iki gihugu nshaka kugira imodoka ku 2020 ibaze icyo kintu imodoka ku 2020 ku munsi byo nta hantu biba muri Kigali muve muri abantu bababesha ngo imodoka ngo zacu zashize za company z'ibihuha hoya nyandikira kuri 0723858815 cyo no kugwa imodoka ku kwezi kose iminsi 30 ku 2400 2400 kandi igize ikibazo umutekinisi wacu bari tayari kugusanga aho kigiriye hose urumva ibyo bintu muri 2023 ibintu tugomba kubyoroshya tugakubita hasi tukagira gute even no kuri services za YouTube muri no minsi ndimo ndateganya turimo turabitegura ko ha aga promotion na services twatangiraga nk'2500 tukayishya nko ku 2300 ariko aga promotion kadashobora kumara nk'ibyumweru bitatu ubwo munsi nagashyize ku mugaragaro nyine muza bibamenyesha ariko ntugire stresses z'ibijyanye n'ikinyabiziga ntugire stresses zo kuvuga ngo ariko ngo uko nashaka imodoka ngo nkayibura dufite imodoka nyinshi kandi ushora kuba n'igihe cyari cyo cyose nyandikira kuri 0723858815 ubundi nguhe imodoka ubundi wigire muri gahunda zawe utekanye umeze neza nta stress nta kiniki abantu babahenda mutandukane nawo muri 2023 ababesha n'ibiki mugire ibihe byiza kandi nkomeze kugera mbifuriza umwaka mushya muhire.